umpe Bibiliya kuko ari inezeza. umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4 n'urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, n'urwandiko Pawulo yandikiye Filemoni n'Abaheburayo igice cya mbere n'icya kabiri. Imana izatuyoboze mwuka muziranenge. Urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya 4, ubuhamya bwa nyuma bwa Pawulo. Impanuro za nyuma Pawulo yahaye Timoteyo zari zikomeye cyane kandi ni ingirakamaro cyane ku babwirizabutumwa muri iki gihe. Icya mbere, yamusabye kumenya ko ibyo akorera mu murimo we bizanyura imbere y'intebe ya Kristo, uzacira imanza abazima n'abapfuye. Dore ibyo yamwihanangirije gukora. Icya mbere, kubwiriza ijambo ry'Imana mu gihe gishobotse no mu gihe kigoye. Icya kabiri, guhugura abantu, gucyaha no gukumira abakora ibyaha. Icya gatatu, kugira kwihangana. Impamvu irumvikana cyane mu bihe nk'ibi. Pawulo yavuze ko abantu benshi baziziba amatwi ndetse ko batazaba bacyemera inyigisho z'ukuri. Pawulo rero abwira Timoteyo ko nubwo atarazi igihe yari kuzapfira, ariko ko byari bugufi cyane. Ati, narwanye intambara nziza kandi narangije urugendo, nagumye mu kwizera, none nsigaje guhabwa ikamba ry'ubugingo. Igikomeye yaravuze ati, sinjya gusa ahubwo n'abakunze kuzaboneka kwa Kristo bose. Ndagusabira ngo njye nawe tuzaboneke muri uwo mubare. Urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya mbere. Inshingano ya Tito. Tito ni umuvugabutumwa utari umuyuda kandi yakoranaga umurimo na Pawulo na Barinaba ndetse bigeze no kujyana i Yerusalemu. Tito yasabwe na Pawulo na bagenzi be kuguma i Kirete ngo atoreshe abakozi bakwiriye mu matorero yose. Pawulo yaramubwiye ati, ujye ureba abagabo batari umugayo, batari ibigande cyangwa inkubaganye, kandi bafite abana bakunda itorero. Yamubwiye kwirinda benshi mu Bayuda baseseraga mu itorero bazanye inyigisho zitera urujijo ku gakiza twahawe na Kristo ku buntu. Gushyiraho abakozi mu matorero y'Ikirete byari bigoye cyane kuko abantu muri rusange i Kirete bari bafite ikibazo mu mico no mu myifatire. Bari abanyabinyoma benshi, abandi bari inyamaswa mbi, bari abanyandanini n'abanyabute. Birababaje ko muri iki gihe usanga dufite abizera bameze nk'ab'Ikirete mu matorero yacu. Bavugaga ko bazi Imana ariko bakayihakanisha ibyo bakoraga. Imana iturinde abameze batyo. Urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 2, imibereho ya Gikristo. Tito kimwe n'ababwirizabutumwa bose muri iki gihe yagombaga kuvuga ibihuye n'amahame ya Gikristo. Ni ukwigisha abasaza kudashayisha no kuba bazima mu byo kwizera. Imana iturinde kwizera gupfuye. Abakecuru bakwiriye kwigisha ibyiza ndetse no gutoza abagore bakiri bato uburyo bunoze bwo kwita ku bo bashakanye ndetse no kwita ku bana babo. Abasore yagombaga kubigisha kwitegeka muri byose ndetse abakorera abandi akabigisha kutajya babiba nk'uko bamwe babigenza. Ubuntu bwa Nyagasani bwarabonetse, nibwo butuzanira agakiza ndetse ni nabwo buduhamagarira kwirinda iby'isi no kuyoborwa na kamere. Dutegereje Kristo mwiza uzatabara abarushye bose kandi agacecekesha urusaku rw'ibibi mu matwi yacu. Uwo niwe byiringiro bizima. Tito igice cya 3, ibyo kuzirikanwa. Twibutse abantu bose kubaha inzego za leta ndetse n'abandi bose bafite ububasha. Nibyo Pawulo yibukije Tito. Turangwe n'ubugwaneza, twirinda gusebanya. Erega natwe kera twarangwaga n'ishyari n'igomwa n'urwango, ariko Kristo yaradukijije. Ntiyabitewe n'imirimo myiza, ahubwo kugira neza kwe niko kwatukijije. Twahinduwe bashya na Mwuka Wera bidasabye gutozwa n'amategeko, ahubwo binyuze mu guhabwa impano yo gukiranuka maze tukayigenderamo. Dore iri ni
ijambo ryo kwizerwa yuko Yesu yaducuncumuyeho imigisha myinshi maze aduha kugendera mu mirimo myiza. Mbega ubuntu butangaje, mbega urukundo rutagerwa. Ibyo nibyo byiza kuko bigira icyo bimarira abantu. Za nyigisho ziyobya, amasekuru y'Abayuda ndetse no kujya impaka z'amategeko tubigendere kure, kuko amategeko ari muri twe twayashyizwemo na Mwuka Wera w'Imana, ari nawe uduha kuyagenderamo. Pawulo yasabye Tito kuzaherekeza Zena wari umuhanga mu by'amategeko na Apolo wa wundi wahuguwe na Akwila na Purisikila. Abakozi b'Imana bari bariyongereye cyane. Urwandiko Pawulo yandikiye Filemoni, urwandiko ruhesha umudendezo. Mwene data Filemoni yari umwizera w'i Kolosayi kandi ari umukire cyane. Yari yuzuye kwizera ndetse itorero ry'i Kolosayi ryateraniraga iwe mu rugo. Umugore we yitwaga Afiya ndetse n'umwana wabo akitwa Arikipo. Yagiraga umugaragu w'inkoreragahato witwaga Onesimu. Izina rye risobanurwa ngo uha agaciro. Yaje kumutoroka ajya i Roma ahurirayo na Pawulo maze amubyaza ubutumwa bwiza. Pawulo yandikiye Filemoni uru rwandiko amwibutsa ineza yamugiriye ubwo yamugezagaho ubutumwa bwiza bwa Kristo maze bukamukura mu bubata bukamugeza mu mudendezo. Iyo ni fagitire nini Pawulo amwibutsa ati undi mu mwenda kandi uwo mwenda ni wowe ubwawe. Maze Pawulo aramubwira ati nkwandikiye nkusaba kubabarira mwene data Onesimu maze ukamwakira nka mwene so atari nk'inkoreragahato. Uru rwandiko rwazanye n'urw'Abakolosayi ruzanywe na Tukiko na Onesimu. Onesimu yahawe umudendezo maze aba umunyacyubahiro mu itorero rya Kristo i Kolosayi. Natwe urwandiko ruduhesha umudendezo rwanditswe na Kristo ku musaraba we. Twishimire ko turi abanyacyubahiro mu itorero rye. Abaheburayo igice cya mbere. Umucunguzi udasanzwe. Abaheburayo ni abakomokaga kuri Aburahamu by'umwihariko. Uru rwandiko rutangira ruvuga Imana ngo kera Imana yavuganiye na ba sogokuruza mu kanwa k'abahanuzi. Imana ubwayo nta byinshi twayicukumburaho kuko ibyo yaremye birayihamya n'ibyo dukorera birayigaragaza. Uru rwandiko hari abavuga ko rwanditswe na Pawulo ari i Roma, mu Giheburayo rushyirwa mu Kigiriki na Luka. Pawulo yandikiraga abo aziranye nabo cyane. Igice cya 13 umurongo wa 18 arababwira ati mundusabire kuko tudafite umutima uducira urubanza. Maze ku gice cya 13 umurongo wa 23 ati mwene data Timoteyo yarafunguwe naza nzababonera rimwe. Arongera mu gice cya 13 umurongo wa 24 ati abera bo mu Butaliyani barabatashya. Muri iki gice tubonamo uburyo Kristo ariwe Imana yakoresheje ngo itugaragarize urukundo rwayo. Imana yakunze abantu maze isaba Kristo kubitangira maze yumvira Imana aba igitambo cy'abari mu isi. Abamarayika bafite ubuhanga buhebuje kandi nibo Imana ituma kudukorera, nyamara Kristo arabarengeje kandi niwe mutware wacu mukuru. Abaheburayo igice cya 2. Yesu mukuru wacu. Dukwiriye kugira umwete wo kwita ku byo twumvise no ku byo twigishijwe kugira ngo tutave mu buntu bwa Nyagasani Yesu. Imana yahaye umuntu gutwara byose nyamara ntiturabona abitegeka. Ahubwo Yesu wicishije bugufi niwe Imana yeguriye ibiriho byose ngo abiyobore. Yesu apfuye akazuka n'ufite ubutware kandi yifuza kubusangira natwe bene se. Yaravuze ati nzabwira bene data uburyo uri igitangaza. Nitwe yavugaga rero ni mukuru wacu mukuru, yiteguye kudutabara mu bitugerageza byose maze akadukura mu isi y'ibyago kugeza igihe azatugira abaraganwa nawe icyubahiro tukicarana nawe ku ntebe y'ubwami. Ubuntu n'amahoro bigwire muri twe. Muri iki cyumweru cyose Imana izakuyoboze Mwuka Muziranenge. Umibirija imbwira iby'ubugingo umwe n'amagambo Yesu yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, ninde mubwirizabutumwa woherejwe gutoresha abakozi ikirete? Icya kabiri,
isi na Onesimu isobanurwa ngo iki? Icya gatatu, ninde uzahesha bene se kongera gutegeka isi? Imana ibahe umugisha.